Eshanu, esheshatu zigera muri 7. Uratunze. Urumva? Uratunganiwe ura. Hanyuma rero, niba ushaka kugira ubuzima bwiza, wa muhungu we, Wowe warakize, wagezeyo. Niba ushaka kugira ubuzima bwiza, rongora umukobwa wanjye, umugire umugore. Si kuri kwimyawuza ukareba iyo hirya, ntabwo uri kubyo uri kukubwira. Ubu ngubu unzanye mu rugo rwawe kumara iki? Ese ubikiyobewe, upfa kubikora neza gusa. Ibikize kandi wowe uri kunzana mu ngo zawe, cyangwa ugiye kumfata ku ngufu, ntabyo. Yewe, ko kwigira umwana kandi ukuze. Dina! Tunanenebe hano. Dina, kingura. Ubu nzanye mu rugo rwawe, umuntu hariya ku muhanda we. Bimeze bite se? Nguje kunzana mu rugo rwawe. Ndabona wari ukiryamye. Uyu musore si mwiza se? Uyu musore si mwiza? Muraho, yewe nsuhuze, muraho. Umusore ni mwiza. Turaho. Yego. Icyakubwira ukuntu afite amafaranga, ariko ntari ibintu muganire nyine. Umva se nyine, muganire nk'abantu bakuze nyine, nk'abantu muzi ubwenge, muzi icyo mukeneye. Muganire nk'abantu bafite ubwenge, abantu mukuze. Nk'abantu mukuze mukeneye kugira aho muva mukagera aho mugera. Mbese burya nyine arega iyo uri umukobwa uba ukeneye nawe kwitwa mama, ariko ntabwo ndabitindaho. Nimugire ukuntu muganira nyine tuntari. Nta kibazo. Muganire kandi neza, umuganirize neza se. Nta kibazo. Uri kumva? Nta kibazo, ngiye kumuganiriza neza. Dore uriya musore ni mwiza, nta n'ibindi. Yego. Ngaho ngana inzara. Iki? Ngana inzara. Ubuganiza ibiti, umeze ute? Nzaka mbona mama wampurutuye ngo ugiye ngo nganganiza nyine, menya ibyo ugiye kunganiza. Njye nari nzi ko ari ibintu byo kwikundanira biri aho bisanzwe, tugakundana tu. Dukundana se? Tuzakundana tugeze igihe? Ntabwo uri kubona ko imyaka yanatujyanye? Imyaka yabajyanye hehe? Wari wagira 40? 40 se? Uri kubona nigira 40 nkazashaka, nzabyara? Nyine njye simvuze ngo ugire 40, aho nawe rero nuko mu ngubu koko naguha iki? Mfite Nakujyana. 30, mfite 25, ubwo se uri kumva bitagwamo neza? Ningira 30 ufite 25, kuko njyewe gusa imyaka 22, mbwira nawe, ku myaka yanjye 22 ngo ngiye gushaka we. Udashaka se? Kankubwira, sinkwanga, nta nubwo uri mubi pe, ni ukuri kw'Imana uri keza sana, ariko ntabambwira ibintu byo gushaka, reka. Ko nakuze ukuri iwacu birirwa baranuka, baranoteza. N'ibyo ndi kubyumva, kandi ni na ngombwa, reka bareke bagutoteze. None se Ni na ngombwa se? Uzaba mu isi y'abantu batagutoteza ibaho? Abandi bashatse se ntabwo babona bari gushaka, bari kuvayo basubira iwabo mu rugo? Subira iwabo. None se nitugenda tukagera mu rugo tugashakana, ndi kubyumva, hanyuma nidusonza? Oya, mbwira, mbwira. Mubwire iki se? Ahubwo reka nicare umbwire. Sinjye ko mutakantamburiye ra? Aha. Jya ngaho mbwira ra icyo nyuka nzaniye hano. Mubwire iki se? Nawe mbwira ahubwo. Kandi genda ube umushyitsi, nganiriza. Nese uri umushyitsi, nzi ikikugenza? Hmm? Nzi ikikugenza, mbwira. Kandi nanjye mama wanzanye hano ngo ninza ngo mbwira, ubwo ikintu naje kumbwira ubwo simbizi. None ko agiye atakubwiye? Nganiza nyine nkawe umuntu mukuru, nganize bavuge ati bimeze bitya, gutya na gute, gutyo. Ibiki? Hmm? Ibiki? Nyine nganiza bisanzwe se, ntabwo washobora kuganira? Wari uri aha ariko? Nari ndaho. Ngaho mbwira. Hmm? Ngaho mbwira. Ngo se urangije kunganiza? Mana, none icyo wamubwiye wo kuzanya nyina akakubwira? Cyangwa reka tumutegereze aze. Wowe uzi ikintu yunganiza? Nanyikuriye mu buriri, nayo nishyuhiye, munzanye muri iyi mbeho. Mutegereze aze, nuko nyine bwakuganira anganize, sibyo? Ntuzabona ko kukuganiriza? Ha? Ni Ese ko ari we umpuruje ku muhanda aho nari nicaye, akambwira ngo ninza hano mu rugo rwe, niba yari akeneye kumfata ku ngufu simbizi. Mama se afata ku ngufu? Muhamagare yaza yambwira ibyo arambwira yigendere. Muhamagare se. Wamuhamagara wamuzanye. Muhamagara aza arebe umushyitsi, ikintu yaraje kumubwira nyine. Dusunza umuntu w'umwarimu asabura amafaranga. Ariko data kuba ari umwarimu bivuze ngo amafaranga ya data azajya yayohereza yame. Ayo si wowe mwarimu uri kunjijijwe kugira ngo wabyenze. Mwarimu wahigishaga hehe? Turiya twana nigishaga kuru babonye ndangije bakambwira ngo njye nigisha utwana kuru. Narakubwiye ngo ndi umwarimu, ariko ni utwana nigisha kuru. Niba barayaguhemba ukwezi wo kugeze baraguhemba. Ni utwo kugura inkweto no cyangwa uzi ngo kugura. Ntabwo nzi ko ufite amaduka ahandi. Aha, ubwo muntu wakubeshye ko ari igikenyara sha, uwo muntu ni igikenya mukubeshye izina ry'Imana. Kandi mbyiboneye. Tuzaba mu yihe nzu mbese? Mfite ikibazo uri kumbaza kandi wujuje inzu. Ariko Mana nyiringabo, noneho nyumvira ngo nujuje n'inzu. Ura Pepe urabizi n'ikindi nukurinda akakunda. Tukabana. Ubundi tukumije tukikundanira gutya. Tukabana. Tukamarana nk'uyu mwaka. Nukuri ndagukunda cyane. Ukoze ibiki? Siwongere singo. Ngo ndongera. Sibyo. Nahise nawe ukunda. Icyo bitera kanseri. Ushaka kuba wagwa kubona nyine ngatugere dupanga ukuntu turabana. Ahubwo reka tuzigumire gutya. Oya, tujye dukundana, tugume duhure dukundane. Nidubona ukuntu turabana tuzagusumbya hano. Hano ariko tugumye kwica, buri wese ari gutaha iwabo, sibyo? Oya. Akajya ataha tugahura tugakundana. Ese nibyo nakubwiye? Unyokusha. Aha ubwo urategereza nyine mama aza kuganiriza wowe wakuzanye, niwe uzi ibyo arakubwira, naho njye ntacyo nabikoraho. Rero uragira ngo nkugire nti Mubwira sodoroke mwiyo aza nkure hano. Kumva byinjiye se bigenze bite? Bigenze binezera ko ibintu bibaye. Bibaye ibiki? Habaye ibiki? Ibintu bibaye bibi, bibaye bibi. Mvugira ko uriko nabwira nta bwenge ufite. Ubwenge mfite ndabufite, ariko none se ibintu uri kumbwira bibaye ni ibiki? Sinwavukiye amezi 9 cyangwa wavukiye 2? Hano navukiye 12. Aho mbwira icyo mbwira ikintu wanzaniye hano n'ikintu wari uri kunshakira. Ese nimba uri muzima, umuntu agusaza umukobwa imbere, nimba akubwiye ngo umuganire, ndakubwiye ngo umuganirize ibiki kitari kumutereta. Ariko hano reba mu jyawe. Ubwo hari undi uhetse. Ariko Mana se n'ijuru. Ese wangegera w'umuhungu we wari uje hano gukora iki? Wari uzi ko nkuzanye ngo umwicarane umurebe. Undi se mugana iki kano kanya? Ubu murude harakwiramo ngo ngenze gutereta amakobwa gawe. Ye. Hakuzi ko mwibo. Njye mbwira mugarure uramutereta. Nyira aka kanya wigize umuranga. Akanya wigize umuranga mbimenye. Umva nkubwire rero. Umva nkubwire. Ngira ndi kukumva. Wiza kuntuka. Wikongeraho kuntuka n'ukuntu nayo umujinya. None uri kubona natavana mu nzu bizagenda gute? Samwirongore. Nani mutereta. Ntabyo nshaka. Ngahaguruka rero hano ugende. Ngenda kureba nkabona bajya bafite amadayimoni. Madayimoni se warayanisha? Ubwo kuzafata ibibazo ugirana n'iwanyu muze kubintura ko baze kubitwa sinago nkunda. Njye ndagukunda. Umunsi wishimira kubona ubuzima mbaye. Ako sheri kankubwire sheri. Suri sheri. Suri sheri. Sheri bigese mva. Wowe kankubwire ihanganira ko gahinda uterwa n'iwanyu. Gashobora wenda kuba umwaka umwe cyangwa ibiri, ariko nikazaba imyaka 3 cyangwa 4. Sibyo? Wihangana imyaka 4, ngiye kuguha imyaka. Ngo waye imyaka 4. Imyaka 4 tugende mu myaka 4 nitutabana. Tugende tujye he? Unagushyira he naguha iki? Cyangwa nagunkunda. Sundi bebe kamubaza. Urankunda cyangwa nyine ni ukuvuga ngo turi gushimisha nyagurishya. Numara fata hano ku mutima. Wumve ukuntu iyo turi kumwe umutima uba wazamutse, sibyo? Amaraso aba ari gutera, umuvuduko wazamutse, urukumva, ku buryo neza neza nshobora no kwibagirwa n'ibindi bintu byose nari mfite. Reba neza, ubu niriwe umunsi wose sinari mfite ibintu nari ndakora. Ni wowe wari kwakura uyu nguyu uyu. Basimani waje nkakubwira ko ngushaka byihutirwa. Njyewe muraziranye? Ntabwo ngenzeranye nawe, kumva atari wowe gushaka. Uyu muraziranye, uno mukobwa turi kumwe? Umva ye muhu, mwirinde gushaka cyane pe, none ni wowe nshaka. Wagenda ukamubwira. Urukumva se ngenda umuhungu, urukumva namuhungura usanga abagore bawe. Nimba ari ibyo, ntabwo nkigiye. Bireke. Yabyanze, ngo ari gukeka ko waba uri umugore wangera, wumvishe? Ariko se ye muhu. Ariko wewe uri kwivanga mu bintu by'abantu, uri kwivanga mu bintu by'abantu. Hano uzi uko twahageze? Ya? Uko twahageze? Ngo bimeze bite se muhu? Ni sawa. Uri kwivanga mu mibanire y'abantu. Abantu bimeraniye neza, bimereye neza, uri kuza kunteranya, uri kunteranya mu biti. Oya, si ni ukuguteranya, kuba umuntu yagushaka Eh, ni madamu ikosa. w'inkoraho. Mbese ngo bimeze bite? Nibi nta kuntu bimeze. Ngo Biraho. kwitendeze. Bira Witwa nde? Jean Claude Berekimasi cyangwa Dionise. Diyonize? Hey, ushaka ni ya papa, data ni Kabutura mwene Semuhungu. Semuhungu yari data, yari sogokuru. Ntabwo wabajije amazina papa wawe. Si amazina washakaga, sawa, ubwo turi Washakaga kumwe. umva se. Duhuze ubutaha. Dore kiriya gikorwa cyari cyanakwanuje, nticyaguhondebera ni We ukuri. uzi ko hari umu Aka se waza wagiye ubasenya. Iki? Umva se neza, bimeze bite? Ibiki si bimeze bite? Ni ibiki uri kumbwira bimeze bite? Nyine njye nitwa Myanya. Ehe. Eh. Niba witwa Umva. Myanya. Nyine nari kukubwira ubundi sibyo, ndabona uri umusore mwiza, umusore wumutse, umusore urambutse, Urabizi ko uri Nyine. mwiza. Ariko ibintu byo kunyikoreshwaho ye mama ntabwo ari byiza nyine Se uri kunyita mama, urabona nshaje? Ntabwo mbizi niba Urabona ushaje angana na cyangwa mama wawe? udashaje. Niba ungana na mama cyangwa utangana nawe, mama aho ari mu itaka mo hasi ubwo None se ngo bimeze bite? Umva nyine. Ibiki? Umubebe n'uyu mfite uyu mukobwa si mwiza se? Eh? Nyine icyo nagushakiraga, nshaka yuko urongora uyu mukobwa wanjye ukamugira umugore. Ndagaswira. Umva nyine. Eh, wareka nkigendera ko urugendo Ugende se rwanjye nawe ugere kandi. rurangiriye. Wamenya ubwenge bari ko mbona ukuze. Ntabwo Uri nkuze. n'umusirimu. Reka 12. Ngo basi hagarara aha Ejo ngaha. nduzuza 13. Nyine ngo basi hagarara aha, sibyo? Hanyuma nimpagarara. Umva nyine ikiriho, sibyo? Icyo washaka ni uko tuvana iriya tukaza nkahagarara hano nkahita nongera nkisubira. Reka nkubwire, nimba uzi ubwenge, ushaka kubaho neza. Njyewe? Eh. Reka reka. Ntabwo ushaka kubaho neza? Ntabwo mbishaka, reka Ariko nibere. se nkubaza, uriya mukobwa mukundana iwabo urahazi? Ngira ngo urahazi, barabaza kugeza kuki uriya utajya n'iwabo ngo bamuhe n'ikiro cy'ibishyimbo aze yongeranye n'inusu mufite mutsimbe. Eh? Uriya aza kugeza kuki uriya utakura n'inkoko iwabo ngo basi mujye murarya n'ayo magi? Eh? Yakugeza kuki? Ntacyo. Iwabo ndahazi, kumva nawe ahora mu mwenda umwe, nta n'imyenda afite, urikumva? Tetemide. Umva rero ikiriho, ngiye kukugira inama wanga urorere, ukumva? Iyi nzu ni iyanjye, n'ari amazu yandi yose uri kubona iriya yose ari ayanjye, biriya bipangu, urikumva? Mfite imirima. Ufite imirima, nibyo uri kumva? Mfite Wowe? imirima, urikumva? We uri kumva? Mfite imirima iri hejuru y'eshanu, Ufite buri esheshatu zigera muri kimwe. irindwi. Uratunze. Urikumva? Uratungane we Hanyuma rero niba ushaka kugira ubuzima bwiza wa muhungu we, wowe warakize, wagezeyo. Niba ushaka kugira ubuzima bwiza, rongora umukobwa wanjye umugire umugore. Si kuri kwimyawuza ukareba iyo hirya, ntabwo uri kubyo uri kukubwira. Haguruka turebe ma, haguruka turebe. Haguruka. Mbese ko atari Wenyine. kunyumvira, umuntu utazumvira umugabo. Ariko ntiwabonye ko mfite umukobwa twari turi gukundana Ntabwo hariya? Se kiriya gisabune kira uri kubona ameze nk'uyu wanjye umeze neza gutya? Mpindukira. Ariko sha, ariko bararukurikiye. Yambara ingutiya se, ateze ibingu nk'ibi ngibi se? Abahungu bo bose baba mwabaye ingegera, eh? Ameze uku nk'agakecuru kakocamye uku gasa. Umva, ubu ngubu ntabwo ndi guseka pe, utabona ndi kwandika. Wanika amenyo ukagira ngo ndishimye ndi guseka. Akasha, nanjye Ubwo ntabwo ndi mubwire ikiriho. guseka, Ni uko sha. umukobwa agomba kumurongora. Ni agahambirwe. Mani hahamba hama hano. Uri kujya hehe, ugiye hehe? Si uyu mugore ni gati uyu ni nyoko. Nakubwiye yuko utaravana utandongoreye umukobwa. Aha. Ngo umurongore mbibone mbahagaze hejuru, mbone ko umurongoye, menye ko umukobwa wanjye arongowe. Ukumva? Bitewe n'abahungu bose bageze hano barananira. Wowe ugomba kumurongora. Mushake inka, urukumva? Inka se niyo umuze murongora urebe. Mushake inka muzitware mu rugo, munsabe, munkingirwe mu nka. Asike, Ubwo gari, noneho ese ni nzaza ibyo kujyamo nicare kandi. nanjye antekere, angaburire, anyambike, amenyere buri kimwe. Nimba ubwo ari nanjye uzabyara ntago mbizi, nimba ari njyewe uzatwita ntago mbizi, kuko ndi kumva uko ni ukundongora, ahubwo ntabwo ari ukuvuga ngo njye naba nshatse hejuru. Mbona nkubwira umuhungu. Ugomba gufata umwanzuro ukandongorera umukobwa. Ugiye Uramurongora ntumurongora? Madamu, wari wabona umugore wakubiswe n'umugabo utari umugabo we? Niyo mpamvu ugiye kuguhunyiza. Wari wabona umugore? Urarongorera umukobwa? Nta mukobwa we nkoraho, izina ry'Imana ncikaga akantu noneho agataka ari hasi. Ngiye kugira uzanabyemere, niyo uno mukobwa yaba afitemo zahabu, niyo yaba afitemo diyama, twumvikane. Umva rero nkubwire. Madamu, wicunge. Uramurongora ntumurongora? Wicunge kuko njye Uramurongora ntumurongora? Ntabyo nkora. Ntabyo ukora? Ushaka iki ngo umurongore? Ntacyo nshaka, simushaka. Urashaka kujya kurongora ira ngakazi isa kuriya? Nikundira abahungu. Abakene bameze kuriya. Nikundira abahungu. Kugira ngo ubyemere, njye nkunda abahungu, mbikubwire na kariya gakobwa ndakabeshya. Nikundira abahungu, ntabwo nkunda abakobwa. Uri umutinganyi. Niba ushaka ko atwara ivazi mu rugo, atwara ivazi. Hera ndakubwiye ngo byange bikunda urandongorera umukobwa. Ndipfa Karindagira. Nikundira abahungu. Njye si birangiye. Ntabwo ndi sérieux. Hanyuma se ku buryo ukoresha Madamu, ntabwo ndi sérieux kandi wa mugore je muko wanyijije mama wawe, mama wagiye kumfata uri kureba, ajya gufata ku ngufu uri kureba, ajya kuko Umva nkubwire rero wa muhungu we. Nyine umva mubyina. Umva nkubwire, ntiwasohoka muri iyi nzu udafashe umwanzuro wo kundongorera umwana. Nanjye mba nkubwira ibyo ndi kukubwira. Njye nyine njyewe nta kintu namumarira kubera ko njyewe navutse ubundi ni ikiremba, urukumva? Ndi ikiremba njyewe, nta bwenge wabo kuva nanavuka sinanabitekereza. Ibyo by'ikirema ntabwo bindeba. Ntabwo gahaguruka yewe. Umukobwa wanjye nzamwigisha kugahagurutsa cyangwa se nza ngo ngwiki. Okay. Ndakubwiye ngo umukobwa wanjye ugomba kumurongora, bitabaye ibyo uzahama muri iyo nzu kandi biri sérieux. Nutemera ku neza uramurongora ku ngufu, kanze ndamukurongoza utagira ngo byananira. Ibyo bintu uri gukora ntabwo byemewe n'amategeko. Utagira ngo byananira, ntabwo mbiyobewe. Uku ni ugushimuta umuntu. Uri guhohotera umukobwa wanjye utakeneye umugabo ukaba utari kumurongora, akanakora kukabwira ngo gahaguruke, kakikokobeka, kakigira ute, uyu we agomba kukurongora. Yewe. Uko kameze. Umva. Nyine ndi kubyemera none. Singo. Byemera nyine nibyo nshaka. Uremera ko iyo nzu yitu? Njyewe inzu ndayibaha. Uzajya uratumenyera ibyo kurya. Ibyo kurya murajya murabibona kandi iyo nzu murayibona, ibyo kurya nimushaka kungenera n'abahembe ku kwezi mbahembe nta ribi, ariko undongorera umukobwa nanjye mbona amahoro. Urampemba angahe ku kwezi sasa? Ukeneye angahe? Njye ndakora, ndahera ku 100,000 kumanuka. Ayiwe, bimbwira turi kurebana. Njyewe noneho njyewe mabuja kugira ubyemere. Oya, Oya, ndi umuntu n'ubundi w'umugabo. ntiwancika. Si ndi umukwe wawe se? Na n'ubundi ahandi wancika. Si ndi umukwe wawe? Ni aho ngaho. Icyo turi kucyemera. Aho ngaho. Urampereza amafaranga nkubwiye 100,000. 100,000 ni makeya, ahubwo dore ikintu nshaka kiri cyantejeje amahoro. Ni uko nshaka ko basi mujye mu cyumba ukamurongora, ndi kumva gatusha nkumva yuko basi ukoze ikintu cyo kurongora umukobwa wanje, nkumva nawe arayumvise. None se Ibyo reka nibyo nshaka. nkubwire, oya ye madamu. Ndahita mbahereza ibyo mukeneye. Oya, Ubundi mugende, kuko wikigora. nshobora kumuguhereza wamugezayo ntubimukorere. Wikigora, wikigora, sibyo? Njye ndi umuntu w'umugabo kandi utekereza. Ndakumva. Nanjye umbwiye akantu mu kanya ngashyira mu gutwi, urambwiye uti kariya gakobwa turi kumwe iwabo bazamarira iki? Si umuzigo, Bakumarira iki? si umutwaro ndi kwigerekaho, sibyo? Siko ibintu bimeze. None ubwo kumugani naba ntekerezaho umukobwa, kuko nabonye hano ikintu atwariye buriya nuko nashaka kugira ngo mve ariko umukobwa, reba amaso, reba amaso, wamubonye? Kare ko se wari uri mu biki ubundi? Egerewe nirebera chérie, chérie. Ngaho ni mu b'inshuti kandi muhite mu Ujya bujya ni nkaho byarangiye. Ihaguruka mukundwa, mukundwa, ihagurukire. Kuki bakubabaza? Kuki bakubabaza mukundwa? Mabukwe, ko rero bimeze. Ngiye kuzana imyenda mu rugo, izina ry'Imana. Waguma hasi, imyenda ndayikugurira. Oya. Si ngombwa kugenda wala. Hari umwenda utasiga. Reka, Hari umwenda ntiwava. utasiga mama, nawe urabizi, nawe urabizi, Ushaka hari iki umwenda nyine? utasiga. Iyo myenda Oye, mbwira nje kugurira imishya. Oya, wigira ikibazo, ntabwo nshaka nanjye Siko iminota na kukora. Kutabanga, ariko wa muhungu we, uko nabikubwiye, Umuntu ugomba ugiye kundongorera umukobwa. Umukobwa we namushimye, sibyo? Ko njye ibi byose nabishimye, ikindi kiri kugorana hano ni Ugiye igikira. kuzana imyenda, ntabwo urambeshya. Njyewe nkakubeshya? Okay, muhoberane nk'abantu bakundana. Yo, biroroshye cyane. Mufate sha. Ii, irekure sha, irekure ngaho sha. Mufate umukome. Mfata nkomeze, ankomeze rwose, urakumva ese? Uri kuriya kuntu tuberanye, uzi ikintu gitumye mwemera? Iyo nsanga nsumba ntabwo nari kubyemera. Ariko kuva Saba gutya, abantu urabona abantu murwoberana nk'abantu muzarwubaka iyi no foto mugakundana. Wayifata ukareba aho urayishyira hose ko batarwaho n'abantu baraberanye, ngewe nkugore. Foto ni ifoto, njye sinari ko mutari kubinyereka. Uri gushaka ubibonere he? Tujya mu nzu se, wareka nkazana imyenda. Byaba byiza ugiye ukagenda, none sinakuntu mbere yo kujya kuzana imyenda wabanza wagira akantu ukora basi ugatangira. Nk'agaki? Ubwo se ubahaye akabizi? Ntabwo ukabonye. Ubwo mukaza mwashaka. Aho ngaho kora hashaka, kora aha ngaha, kora aha. Uri ma njyewe nakubonye bwa mbere nuko kare nashaka kwinyuza i Nyanza, nayo nabibonye. Kanza n'utwenda Ariko twanjye. Umva se, umva, ubonaho ubunini kuriya. Ariko uwo koko uzagera aho uri ukundana abantu b'abasore buri munsi, buri munsi, buri munsi? Ako sha, ni ukuri ndakuyemwo imigajyo. Umusore nubwo muguhaye mwiza.